Ndakwifuriza gukomeza kumererwa neza cyane. Uyu munsi tukaba tugiye kugaruka kuri video ikomeye cyane, video igaragaza igitsina cy'umugore cyo kingana gute, kireshya gute, niba ariko nabyita kuvuga ngo kireshya gute, cyangwa se uriya mwenge uba ureshya gute, ku buryo igitsina cy'umugore kibasha kwakira igitsina cy'umugabo kandi bigakunda bikagenda neza. Nari narabasezeranyije rero iyi video, ariko reka nkubwire ngo uyu munsi ni agace kayo gatoya ngiye gutangira, kubera ko igitsina cy'umugore gifite ibice byinshi cyane, ntabwo ari kimwe n'icy'umugabo urebye, cyo gifite ibice byinshi cyane. Gifite ahangaha habera igikorwa cy'imibonano, kikagira imyanya y'inyuma ituma habaho ubwo bushake bwo gukora icyo gikorwa, ariko nanone hakaba iriya myanya y'imbere ituma umugore atwita amezi 9, ariko nanone hakaba noneho n'udusabo tw'intanga dutuma umugore nawe abasha gusama cyangwa se abasha nyine gutwita. Urumva rero ni ibice byinshi cyane, ni ibice byinshi cyane, ariko uyu munsi turaza kugaruka ku gice kimwe gusa. Icyo gice kimwe tugiye kwibandaho uyu munsi ni icyo gice kiberamo kiriya gikorwa, ni icyo gice kiberamo igikorwa cy'akabariro, kuko ni igice gikomeye cyane, nubwo n'ibindi byose ari ibice bikomeye cyane, nubwo ibyo bice byose biza bikuzuzanya. Reka nkubwire rero ngo niba utarakanda subscribe, uyu nguyu ni wo mwanya wo gukanda subscribe kuri iyi channel, kugira ngo video ujye uzakira, kugira ngo video zitazajya zigucika, kugira ngo ujye umenyeshwa ko video yasohotse. Noneho nubwo ni gushishikaje uzuyirebe hakiri igihe, hakiri kare. Ngo haye ikaze rero, nkwifuriza gukomeza kumererwa neza nawe wamaze gukanda subscribe kera, wowe umaze kumenyera video za hano, wowe uzikunda cyane, wowe uzisharinga n'abandi, wowe utajya wibagirwa gukanda like. Ndagukunda cyane, kandi ibyo ukora ni ibintu bimpa imbaraga zo gukomeza gukora ubushakashatsi, gushaka n'ibindi byo gukomeza kubabwira, byo gukomeza kubagezaho. Ndagushimiye cyane rero nawe uhise ukanda subscribe. Ndagushimiye cyane wowe ugise kuvuga ngo gukanda subscribe bimaze iki, nta kibazo, icyangombwa ujye ugarukurebe, wongere ugarukurebe, umunsi umwe uzakanda subscribe kandi uzabona yuko bigufitiye akamaro kanini cyane. Mu gihe rero ndimo ntegura iyi video irambuye kuri bya bice byose byose, reka tuze uyu munsi twibande kuri kiriya gice nari maze kukubwira, aho abantu benshi mukunda kumbaza ngo ese ubundi kingana gute, ese kibasha kwakira igitsina gabo icyo ari cyo cyose, uburebure cyaba gifite cyose. Bamwe bakanavuga bati ngiye akanjye numva iyo kagiyemo, nk'umugabo avuga ati menya mfite gato cyane, kuko iyo kagiyemo mba numva kameze nk'aho nta hantu gakora, nta hantu gafashe, ese aho hantu ngana iki bimeze gute. Nayo matsiko rero ngiye kukumara uyu munsi. Iki gice rero maze kukubwira ko tugiye kukwibandaho muri video y'uyu munsi ni gice kitwa inda ibyara. Inda ibyara ni wa mwenge uturuka nyine inyuma, nkuko nari namaze kubigusobanurira, uturuka inyuma ku myanya myibarukiro y'umugore ugana imbere, hanyuma ukagarukira aho bita ku nkondo y'umura. Ku nkondo y'umura mpitse mbishyira hano kubishushanya kugira ngo uze kubasha kongera kubyibutsa kubireba, kuko ni ibintu bisa naho binagoye kubyiyumvisha kuko utabibonesha amaso, cyane cyane yuko nyine urabizi ko icyo gikorwa kiberamo imbere, imyanya myibarukiro ya kigabo iragenda ikajya imbere. Uwo mwenge rero cyangwa se aho ngaho igitsina gabo kiba kiri, naho ngaho hitwa inda ibyara, niho mu gifaransa uzasanga hitwa vagin, niho mu cyongereza uzasanga hitwa vagina. Rimwe na rimwe abantu bakaba bagira ngo igitsina gore cyose nuko kitwa, ariko ntago ari igitsina gore cyose. Ubundi igitsina gore cyose mu gifaransa kitwa vulve, mu cyongereza kitwa vulva. Nicyo tugiye kugarukaho rero, ntabwo tugaruka kuri iyo myanya myibarukiro yose nkuko namaze kubikubwira. Tugiye kureba hahandi hakiri imyanya myibarukiro ya kigabo mu gihe cyo gukora igikorwa cy'abashakanye, ese ho hari gute, ko twamaze kubona indeshyo y'igitsina gabo, ko twamaze kubona uko bihagaze. Reka nkubwire ko ubusanzwe ubushakashatsi bwerekana ko igitsina gabo kiri mu rugero cyafashe umurego kiba kiruta uko indi byari reshya. Yes, kiba kiruta indi byari kureshya ku kigero ndetse kigera kuri 30%. Bisobanura ngo niba navuga ngo uru rutoki nkongeraho urundi nkongeraho urundi, biba bivuga ngo kimwe cya gatatu nicyo igitsina gabo kiba gisumbaho indi byara, mu gihe kuri cya gitsina gabo cyafashe umurego kandi kiri mu rugero. Gusa mu bitangaza by'Imana, mu bitangaza by'iyaremye iyi myanya myibarukiro ikarema n'ibindi byose, nuko bigomba gukorwa kugira ngo habeho kubyara abana tukororoka, ntabwo bibuza ko indi byara yakira cya gitsina gabo kandi bitareshya. Mu kanya rero nibyo ngiye kugusobanurira muri iyi video, nkwereke ngo iyo ireshya gute, noneho yakira igitsina gabo gute, bigakunda kikabasha nyine kujyamo. Ubushakashatsi bwakozwe muri 2015 twari twabonye ko bwerekanye yuko indeshyo y'igitsina gabo kiri mu rugero ari santimetero 16,
Bityo nibe ibingibi ari byo turi kuvuga biri mu rugero bikaba bisobanura yuko hari igitsina gabo kirekire cyane kurenza izo santimetero 13 hakaba n'ikigufiya kuri izo santimetero 13 ariko ikiri mu rugero ni kuri santimetero 13. Iyo umugabo rero afite igitsina gisumba icyo kiri mu rugero cya santimetero 13 ifasha umurego, hari abagore bamwe mu gihe cyo gutera akabariro bavuga yuko babangamirwa cyangwa se bakababara mu gihe bakora imibonano mpuzabitsina n'uyu mugabo ufite igitsina kirenze santimetero 13 kuzamura, kuko na santimetero 18 zigeraho na santimetero 20 zigeraho kuyafashe umurego, ndetse bikavugwa ko igitsina kirekire kiri muri normal cyangwa se kiri mu rugero gishobora no kuba cyageza kuri santimetero 22, nubwo abagabo bageza kuri izo santimetero ari bakeya. Ushobora rero guhita umbaza uti Shangazi, nturambwira icyo nshaka kumenya, ndashaka kumenya igitsina gore kireshya gute kugira ngo nanjye mbanze mbyumve, ariko nikubwira uko kireshya ntuhita ujya kugeranya nuko iyawe ureshya ngo yibaze niba cyajyamo cyangwa kitajyamo, kuko iyo habayeho bwa bushake bwo gukora igikorwa igitsina cy'umugore hari ukuntu gihinduka. Uyu mwenge rero winjira imbere witwa indibyara cyangwa se vagina vagin nkuko nari namaze kubisobanura, ubusanzwe nawo ntabwo ureshya ku bagore bose kuko na forume y'imyanya myibarukiro y'abagore yose ntago iteye kimwe, ariko indibyara iri mu rugero ikaba ireshya hagati ya santimetero 7 n'igice na santimetero 10. Nkuko rero nari maze kubikubwira, ariko nubwo indibyara iri mu rugero hagati ya santimetero 7 n'igice na santimetero 10, ntabwo bisobanura yuko ariko ikomeza kungana mu gihe cyo gukora igikorwa, mu gihe cyo gutera akabariro, mu gihe cyo gukora imibonano. Igihe umugore cyangwa se umukobwa agize ubushake bwo gukora imibonano, ubu burebure bw'indibyara cyangwa se uriya mwenge uza kuza kuberamo icyo gikorwa bushobora kwiyongera kurenga na santimetero 18. Mu gihe nari maze kuvuga yuko ari hagati ya santimetero 7 igice na santimetero 10, muri icyo gihe hari ubushake bufatika, ubushake bugaragara, indibyara iriyongera kugeza kuba yanarenga no kuri santimetero 18. Iyo umugore rero agize ubu bushake, uyu mwenge nawo uhita ugaragaza ubushake, hatangira kuvubuka icyambere, gitangira kuvubuka kandi kigaragarira amaso, ni bwa bubobere, noneho ariko nawo ugahita utangira kwitegura kwakira igitsina gabo, ukweduka cyangwa se uba muremure kurushaho, uwiyongera muri za santimetero nkuko nari maze kubisobanura. Nibyo bintu rero by'ingenzi bikorwa kuba haboneka ububobere, ariko muri video ziri imbere tuzanabibona ko imyanya myibarukiro yahagana inyuma nayo ifite ukuntu yiyongera mu bunini, bigasa naho bigaragarira amaso, ariko noneho nawe yanda ibyara itabi bugaragarira amaso nayo yiyongera mu bunini. Ibi ngibi rero ntibigaragarira amaso kubera ko bikorerwa muri 2/3 by'indi byara ugana imbere, donc bivuga ngo 1/3 cyahagana inyuma gisigara kimeze nkuko kimeze nta kibazo, ariko wakomeza usa n'usatira ku nkondo y'umura muri 2/3, aho ngaho niho hasa n'ahakweduka cyane. Muri make rero, inkuta zindi byara abashakashatsi bazigereranya n'inkuta z'igifu, bazigereranya n'inkuta z'igifu kubera ko izi zombi ari inkuta zindi byara ari inkuta z'igifu, ni inkuta ziyegeranya iyo zidafite akazi zirimo gukora, ariko kandi kanaboneka zikaguka cyangwa se zigatandukana cyane kugira ngo zibashe kwakira ku kazi zirimo gukora. Uti gute urabona igifu iyo utari kurya cyangwa se nta biryo birimo kiba cyegeranye, ujye usonza ukabona inda yahobanye yegeranye, ariko watangira kurya ukabona iragutse, nubwo harimo abarya ntibabibona ariko abenshi nababibona. Uramutse uri imineke imwe n'igihe waba ari imineke ine ntabwo bingana, donc bivuga ngo inkuta z'igifu ziraguka nyine kugira ngo zibashe gukora ka kazi zakire bya bindi wazihaye noneho ubashe kurya bikunde. No kundi byara rero nayo nuko indi byara ibasha kwaguka mu cya gikorwa cyo gutera akabariro, ikakira igitsina gabo uko cyaba kingana, uko kije ikaba ariko cyakira, ndetse ikaba yanaguka birenzeho mu gihe noneho umugore ari kubyara. Murabizi ko umwana nabwo anyura hariya, kandi rebe kuna kabebe kakivuka kaba kangana, ariko nako gacamo bigakunda. Ni inkuta rero zaguka zikagera ku rugero rusabwa bitewe n'icyo zigiye gukora, kandi noneho icyo gikorwa cyarangira zikongera zikegeranya zikongera zikifunga. Niba rero ubabara mu gihe uri gukora iki gikorwa, birashoboka ko bishobora kuba biterwa nuko uba utagize ubushake buhagije kugira ngo yanda ibyara yawe yitegure kwakira imyanya myibarukiro y'umugabo, cyangwa se mu kimwe bikaba ari ukubera yuko igitsina gabo kiba cyabaye kirekire cyane kigakora ku nkondo y'umura, cyangwa se nanone
ukaba ufitemo udusebe dushobora kuba twazanywe n'ibintu bitandukanye, cyangwa se ukaba ufite n'utundi tubazo twinshi, cyangwa se mu kimwe nabyo biranashoboka yuko nubwo bidakunda kubaho ku gitsina gore cyawe, cyaba ari gito cyangwa se kitabasha gukweduka, kitabasha kwitegura iyo myiteguro abandi, cyangwa se imyanya myibarukiro y'abandi ikora, wowe imyanya myibarukiro yawe ikaba itabasha kuyikora. Muri make rero, ntabwo biba bisanzwe ubundi kugomba kubabara mu gihe uri gutera akabariro wabikoze ku bushake wabanje gutegurwa, atari bya bindi byo kubikorerwa ku ngufu. Igihe rero ubabara, uba wakagombye kujya hehe kwa muganga. Ikindi ni uko kubabara muri iki gikorwa nanone bishobora guturuka ku miterere y'imyanya myibarukiro yawe, of course, kubera yuko nta nubwo ari umwenge urambuye, ahubwo indi byara ifitemo akantu k'ikorosi gatoya muri iyo miterere yayo, rero bishobora gutuma wowe imyanya myibarukiro yawe itabikunda neza bitewe n'akanomari cyangwa se n'akabazo kaba karimo. Ikindi ni uko kugira ngo indi byara ibashe gukweduka muri bya bibiri bya gatatu navuze, ikakweduka ikaba nini kugira ngo ize kubasha kwakira igitsina gabo uko cyaba kingana kose, iyo ubwa bushake bwamaze kuza bwo gukora igikorwa, ya nkondo y'umura isa naho yimura pozisiyo uburyo yari iteye, noneho umura nawe ukigira ahagana hejuru, noneho umura wakwigira ahagana hejuru, inkondo y'umura igahindura uburyo yari ihagaze, bihita bituma hahandi mu ndi byara habasha gukweduka hakagera ku rugero sabwa. Noneho kubera yuko haba habaye nka elastic, kubera ko haba hazanye uko gukweduka, biba bivuga ngo cya gitsina gabo gifite santimetero 7 gifashe umurego, cya kindi gifite santimetero 13 gifashe umurego, cya kindi gifite santimetero 18 gifashe umurego, cyangwa se 20, ibyo byose biba bishobora kuza bikajyamo, kandi umugore ntababare, kandi umugore ntagire ikibazo, apfa kuba gusa ari mu gihe afite ubwo bushake, kuko bituma habaho gukweduka. Icyanyuma rero wazirikana nuko ushobora kuba warumvise umwuka usohoka bikamera nk'aho ari nk'umusuzi mu gihe muri gukora icyo gikorwa bituruka mu gitsina cy'umugore, ariko reka nkubwire ngo ntabwo ari imisuzi, ntugire impungenge, ntugire ubwoba, kuko benshi bibabaho bikabatera ipfunwe ndetse n'igikorwa kikaba cyatangira kugenda nabi. Ibi ngibi rero ntabwo ari ugusura, mu cyongereza babyita kwifing, no kubera yuko muri cya gihe ya myanya myibarukiro irimo yitegura ndetse na mu bwanya amapozisiyo murimo mukora nuko muryama nuko muhindukira, hari igihe ya myanya myibarukiro ndetse n'izindi nyama zo mu nda zigenda zitandukana, zimwe zihengeka gutya izindi zikihengeka gutya, noneho mu kanya zakongera kwigarura nka ha hantu hari hameze nk'ahari ubusa, bikaba byakereya nk'umwuka uhita usohoka. Muzabyumva rero ko umwuka ntabwo unuka, ntabwo ari umusuzi, ntabwo unuka, ni umwuka uba uturutse aho ngaho muri za nyama hagati ahantu hatandukanye, ni ibintu bitagize icyo bitwaye, nta nubwo ari uburwayi. Biramutse rero bibatera ipfunwe cyane cyangwa se bigatuma muba jene, igikorwa ntimugikomeze neza, icyo gihe muba mugomba kumenya ngo pozisiyo mukora mugatuma wa mwuka usohoka ni izihe, noneho iyo pozisiyo mukaba mwayireka, ntimuyikore cyangwa se mukayikora ruko bibaye ngombwa cyane, kandi mubyiteguye mwamaze kwitegura mu mutwe ko ntacyo iri bubatware. Areka rero ikiganiro cy'uyu munsi ngisoreza aha ngaha, nkubwire yuko ibindi nzabikubwira mu kiganiro gitaha, nkubwira byinshi ku myanya myibarukiro y'umugore, noneho tuzareba kuri ya myanya myibarukiro y'inyuma aho bimeze gute, clitoris dukunda kuvuga yo ibireshya gute, iyo habayeho ubwo bushake yo bigendekera gute, ese mu muraho hameze gute, ese saba twintanga byo biteye, ese ni imyanya myibarukiro myinshi dushobora gukomozaho, ariko uyu munsi nashaka kwibanda ahangaha. Reka ngushimire cyane, nkwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza cyane, ngushimira cyane wowe uhise ukanda subscribe, ariko kandi wowe wayikanze kera, Imana iguhe umugisha, turi kumwe kandi nzajya nkomeza ngutegurira ibintu biryoshye cyane.